Munyana arabenga, injyana zishaje arabenga, gitifu arabenga, motari shoferi arabenga, Dore ukuntu agenda, dore ukuntu agenda, dore ukuntu agenda. Wapagani musirika. Mabagino papa, ye papa, noneho natsinze tu. Ye baba we, ugize ngo watsinde se jaja? Kibobo Secondary School. Ugize ngo Niwe nene, niwe pe, niwe fu, niwe neza. Iyo ugize ngo bonzo ngusirira jaja. Mu minsi 3 uba uzi guca utumareti tw'abantu unzanire. Ugize ngo Mu minsi igeze mu cyumweru uba uzi gukata ibitoki by'abantu bitavuze unzanire. Ugize ngo Noneho mu minsi 10 uba uzi kugira gukubita umubyeyi ukamwambara icyangombwa cy'ubutaka. Ugize ngo Hahiye koko. Noneho mu minsi 10 cyoyo bakwigisha kurya muvera Hahiye koko. y'umuceri ivanze na voka zanambye. Ugize ngo Muri ibyo ngibyo papa, no, ni ahantu hambere ku isi. Ikirenzeho, mu gihe cy'icyumweru bakwigisha gutega grenade z'amatunda na voka. Mvuye jaja, nko kugira ngo njyane ku icyo kigo nagushakira ikikujyane kuzimu. Ugize ngo aho ureba original position imba nazanye unamubona. Dore ukuntu agenda, dore ukuntu agenda, dore ukuntu agenda, dore ukuntu agenda. Papa, kugenda nk'uwinyesebura. Ugize ngo Nagendesha amano uniza agapantaro akubita kwiriya Santiago. Uyu munsi ubwo nta mikino, ntareba nabi ndamukoraho. Ibyo kuba nyamwigendaho ndabizi, viye wasamfunino yigize nyiri indobo utumuha amahoro. Sinigeze mbimenya ko bagukubita indobo ukamwirihwa. Munyana dupendane bukize inkumi zibagire, shize wangaye amatuza bukimuhira bansongera iwunga, ntabwo ucyumva ikinyarwanda, reka mvuge indimi zo mu mahanga, je comprends nasikiriza señorita njo kwagara shanshila kendumdat sore nyinshi zirakubagana no why, niyo mpamvu ukunda kubihakana. Najuse nakunze umukobwa arambaza ngo mfite iki. Nari nje kwiga. Ufite ibikoresho? Ntabyo mfite, ariko nari nazanye bikeya. Ufite indobo? Reka reka, nari nazanye injerekani. Uzajya wogera mu gifasha? Mu ntoki. Mu ntoki. Ibindi bikoresho wazanye ni ibi? Ukundi nazanye ni ibyo byonyine. Ufite mata? Ntayo mfite, nzajya ndara ku isi. Ugize ngo Bazapesa so gute? Nzajya ndara ku isi. Ufite gute? Wapi, nazanye umwana wa mekani, nayo yacitse ku kibuno. Ugize ngo Kandi nta mafaranga afite. Wazanye minerval? Wapi, nasize papa yagiye gucura igiceri cy'10 kandi nacyo cyarashaje. Ugize ngo Uzishyura ryari se? Kera. Ntuzabona iki kigo uzakigamo nta minerval. Wende wayiga ibijyanye n'abana muri byose. Haguruka shati ugende kadari. Ugize ngo Nazunze konti nagoswe kode, ndi mu bukode nta n'agakonte, dore gutera icanitira kuri njye ndumva ari nk'amagana. Yo, baby ni pet ABC, ni rap ni. We kadage, ubundi uje gukora iki hano? Nari nje kwiga. Urafata hose? Iwacu barabimbujije. Ntariho, reka ngo ukarage amaboko. Ugize ngo Unafika mo. Wende wayiga. Yo. Garuka hano. Omba kisha la lomba nda otani omba back. Munyana arabenga, injyana zishaje arabenga, gitifu arabenga, motari shoferi arabenga, Dore ukuntu agenda, dore ukuntu agenda, dore ukuntu agenda, dore ukuntu agenda. Bimeze bite se? Bimeze bite se mama? Ni wanene tu. Tuje kwiga rero. Ibya hatari. Tuje kwiga iki se? Sha, nzi kwiga akazina kanjye. Hahiye koko. Akazina kawe barakiga. Reka tajya, wowe ninde yakugejeje hano? Wowe kadage, nzongera kukubona ureba bano bana, nzahita nkukaraga amaguru. Hahiye koko. Yego rwose.